uwo mubyeyi uriho urareba kuri iyo screen yawe yitwa Nyiramahirwe Jeanne d'Arc. Uyu mubyeyi uri kugenda umubona ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi bari kugenda bamupostinga. Yafashe urugendo arangije ava hariya mu karere ka Burera, arangije ajya mu mujyi wa Kigali gutanga kandidatire kugira ngo abe umudepite mu cyiciro cy'abagore, ku mwanya w'abadepite mu cyiciro cy'abagore. Uyu mubyeyi ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bari gukomeza kumugarukaho cyane, bitewe n'imigabo n'imigambi yiwe, bitewe sinzi ukuntu ari gutera abantu amarangamutima, ariko uburyo yaje ahetse umwana azira kuri moto, nyine ubona ko uwo mwanya awushaka, ubona ko awushaka kuri moto umwana amuhetse. Bamwe bari no kuvuga bati muri iyi minsi ababyeyi guheka abana bisigari ikibazo, ababyeyi konsa abana bisigari ikibazo, hari n'abavuga ngo amabere ngatagwa. Ariko uyu mubyeyi uburyo yaje, bari kuvuga bati mu by'ukuri muri iki cyiciro cy'abagore uyu mubyeyi uyu mwanya arawukwiriye, anari byo bintu mu by'ukuri ku mbuga nkoranyambaga uyu mubyeyi yateye abantu amarangamutima ku rwego rwo hejuru. Ni umubyeyi usanzwe wigisha ku rwunge rw'amashuri rwa Butete, ngo ni GS Butete, ni ishuri riherereye hariya mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru. Kuri uyu 21 z'ukwezi kwa gatanu 2024, Nyiramahirwe Jeanne d'Arc yashyikirije Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kandidatire ye ku mwanya w'abadepite mu cyiciro cy'abagore. Uyu mubyeyi asanzwe yigisha guhera mu mwaka wa mbere kugera mu mwaka wa gatandatu, akaba yigisha ibijyanye n'imibare ndetse n'ikoranabuhanga. Ngira ngo ndibuze kuza ko nakugezaho ibitekerezo bigiye bitandukanye aho abantu benshi mwe nk'abantu mwe. Uyu mubyeyi nakubwiye ngo ari gutera abantu amarangamutima bitewe n'ibintu abantu bari kugenda batangaza. Uyu mubyeyi rero nyuma yo gutanga kandidatire ye yagaragaje ko yiteguye kwegukana umwanya mu badepite 24 b'abagore, kandi ko afite icyizere cy'uko azabasha kuzuza inshingano kuko yabanye mu myanya itandukanye y'inzego z'ibanze. Yagize ati hano mpagejejwe no gutanga kandidatire yanjye ku mwanya wo guhagararira abagore. Icyabinteye ni uko nahoze mu nzego z'ibanze mpagarariye urubyiruko, biba ngombwa ko ibitekerezo twagize icyo gihe urubyiruko tukwiye kubishyigikira bigakomeza bikazamuka bigafasha abantu bakuru. Yakomeje agaragaza ko ibyo byatumye yifuza gutanga kandidatire ku mwanya w'abadepite ariko anyuze mu cyiciro cyihariye cy'abagore. Ati icyiciro cy'urubyiruko rero narakirenze, ubundi umugore niyo mpamvu nahisemo gutanga kandidatire yanjye muri icyo cyiciro kugira ngo nkomeze gukora ubwo buvugizi ngo dukomeze twiteze imbere turangajwe imbere na nyakwa perezida wa Repubulika. Nyiramahirwe wageze kuri Komisiyo y'Igihugu y'Amatora ahagana 5 za mu gitondo kuri uyu wa 21 Gicurasi 2024, ahetse umwana mu mugongo na kandidatire ye mu ntoki, yagaragaje ko yiteguye gutsinda uyu mwanya akinjira mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Nyiramahirwe asanzwe ari umwarimu w'imibare n'ikoranabuhanga nk'uko nabigarutseho, mashuri yisumbuye guhera mu mwaka wa mbere kugeza mu mwaka wa gatandatu. Yakomeje agira ati kuva mu bwarimu nkajya muri politike ni ibintu bishoboka kuko ntabwo ubudepite bisaba ngo ugomba kuba warize ibintu runaka, icy'ingenzi ni uko hari icyo wamarira abaturage n'u Rwanda muri rusange. Yagaragaje ko nubwo asanzwe ari umwarimu yizeye ko mu gihe yaba abonye umwanya wo kwinjira mu nteko ishinga amategeko azabishobora. Ati nzabishobora kuko nabibayemo mpagarariye urubyiruko, nabaye no mu nama njyanama y'akarere ka Burera icyuye igihe yarangiye. Urumva ko kubijyanye n'umurongo n'icyerekezo by'igihugu ndi tayari, niyo mpamvu nshaka kugira ngo umusanzu wanjye ube wakomereza mu depite. Yagaragaje ko nagera mu nteko ishinga amategeko azakomeza gufatanya n'abandi guhagararira kuzamura imibereho myiza
myiza y'abaturage binyuze mu nshingano z'inteko. Uyu mubyeyi iyi migabo n'imigambi yiwe nibyo bintu ku mbuga nkoranyambaga biri gukomeza kugarukaho cyane, nyine n'ukuntu yaje afite umuhate abantu benshi bari kuvuga bati mu by'ukuri uyu nguyu niwe ugomba gukorera igihugu, uyu nguyu niwe wabona ko ahubwo ari ready. Uburyo nyine yaje mw'abantu mwe ni mu buryo butangaje, ngira ngo ari umukobwa nabonye, niba ari umukobwa, niba ari umugore nabonye amuherekeje, nyine abantu benshi uyu mubyeyi ari gukomeza gutangaza abantu bitewe n'amarangamutima yateye abantu ku mbuga nkoranyambaga. Benshi nta muntu uri kuvuga ngo ntabwo tuzagutora, benshi bari kuvuga ngo wa mubyeyi we ijwi n'iryawe. Abantu benshi bari kuvuga bati wumve ko uyu mubyeyi yabaye popular ku rwego abantu benshi bari kuvuga bati Nyiramahirwe Jeanne D'Arc tuzamutora, ibyo yifuza tugiye kubimuhadira bitewe n'ukuntu uyu mubyeyi yaje nyine ubona ko abishaka, ashaka kwiyamamaza afite icyizere, imigabo n'imigambi yiwe wumve ko ku mbuga nkoranyambaga uyu mubyeyi ari gutera abantu amarangamutima ku rwego rwo hejuru. Ni nkubwira ngo ku rwego rwo hejuru ubyumve. Bimwe mu bitekerezo biri kugaruka kuri ajya makuru, ngira ngo hari nk'uwagize ati ndabona riba ry'inyonza aho yatanze igitekerezo ati nta kuntu uyu twamutora koko. Undi urabona ko ari umubyeyi ubereye u Rwanda rwose no guheka benshi basigaye badakozwa, ati ndamwemeye rwose ijwi njyewe nzarimuha. Undi ati njyewe ijwi ryanjye ndarimwemereye ni ukuri. Undi ati ndiho ndasenga ngo uyu mubyeyi azatorwe kuko nk'aba nibo ubusanga bitangira abaturage aho atubusanga bitandukanye n'aba badepite ubusanga bageze mu nteko bakiyicarira muri ofise, kandi imigabo n'imigambi yabo ari ugukorera abaturage. Ati Nyiramahirwe Jeanne D'Arc amahirwe masa. Undi ati ni ukuri uyu mubyeyi aranejeje cyane, ati uburyo yigiriye icyizere ndetse n'ibigaragaza ko u Rwanda rwateje imbere umugore ku buryo bugaragara. Undi ati ni ukuri ibi bintu ni byiza cyane, ati uburyo u Rwanda rwateje imbere umugore. Ati baze uburyo uyu mubyeyi yigiriye icyizere, ati ni ukuri biratangaje cyane ndetse biranejeje cyane, ati rwose Jeanne D'Arc akwiriye gutorwa. Undi ati wa unyamara aba nibo baba intumwa za rubanda koko. Undi ati izina ni ryo muntu nyine ni Nyiramahirwe amahirwe masa mugore mwiza. Undi ati ni ukuri biraneje aho umugore ageze mu iterambere. Ati baze umwarimu agatekereza kujya kwiyamamariza kuba umudepite, ati ni ikigaragaza ko umugore mu iterambere. Ati turakataje oye. Undi yagize ati ni ukuri uyu mubyeyi tuzamutore kuko biramusa rwose ni Nyiramahirwe. Ati azagire amahirwe masa amajwi yo tuzayamuhundagazaho. Undi ati uyu ni ukuri yamaze gutorwa bitewe n'ukuntu yigiriye icyizere, ati abantu benshi bamukunze cyane uburyo yabaye intwari, ati kandi arigisha isomo rikomeye ryo kuba umugore muri uru Rwanda yatinyuka, cyane cyane igitsina gore nta kintu umugabo yakora umugore atashobora. Undi ati umugore mwiza atera imbere urashoboye. Ati turashimira nyako perezida wa Repubulika wahaye umugore ijambo. Ati ni ukuri Imana imuhe umugisha. Ati Nyiramahirwe ni urugero rwiza rwo kwitinyuka. Undi ati wa ukuraje icya mbere ni ukwigirira icyizere. Undi ati atabarimu ni muzaze amajwi tuyamuhundagazeho, wenda azatuvuganira mwibuke abantu mwe ngo barimu ngo bazamutore ngo azabavuganiye mu nteko se ko babongeje se babongeje umusharara.
undati harya ugambatora y'abadepite ku mwanya agenewe bagore tuzatora muri rusange niba ari muri rusange rwose ya bintumwa ya rubanda undati nukuri biraneje cyane ati yarashoboye nange yaranyoboye muri kaminuza rwose yabikoraga neza undi yagize ati Jeanne D'Arc ubuyobozi bwe bwatangiye kera ati guhera muri kaminuza ati yabaye mu njyana ya karere hariya mu karere ka Burera tarashoboye rwose twifurije ibyiza gusa ati congratulations ati Jeanne D'Arc ati yaranyigishije andi ari witwa Grace ati nukuri yabaye umwarimu wanjye kandi azi kwigisha arabishoboye ati numubyeyi ubereye u Rwanda ati rero tuzamuto donc wumve ko ibitekerezo bijye bitandukanye biri kugaruka kuri nyiramahirwe Jeanne D'Arc abantu benshi bavuga bati mu byukuri uyu tumutore wumve ko niba nabyitari ngo ni nka campaign iri kuba wumve ngo uyu mubyeyi kumbuka nkoranyambaga ari gutera abantu amarangamutima ku rwego rwo hejuru wumve ngo ku rwego rwo hejuru uyu mubyeyi abantu benshi bari kuvuga ngo uyu mubyeyi tuzamutora umwanya ziyamamarizaho mu badepite guhagararira abagore uyu mubyeyi tuzamutora kuko yagaragaje ubutwari bukomeye nek iteganya ko ngo ni komisiyo y'amatora iteganya ko kuva kuwa 14 Kamena 2024 hazatangazwa kandidatire zemejwe burundu mu gihe kuwa 22 Kamena kugeza ku itariki ya 13 Nyakanga 2024 hazatangira ibikorwa byo kwiyamamaza biteganijwe ko kandi kuwa 29 Kamena 2024 hazatangazwa listi y'itora ntakuka kuya 14 Nyakanga akamatora ku Banyarwanda ba mahanga na ku itariki ya 15 Nyakanga 2024 akamatora imbere mu gihugu ku itariki ya 16 Nyakanga 2024 ateganijwe amatora y'abadepite 24 babagore babiri bahagarariye urubyiruko n'umudepite umwe uhagarariye abafite ubumuga.